Uyu munsi Twirwaneho yateze agaco ingabo za leta ya Kongo FARDC, babiraramo barabica. Ninkubwira ngo barabica, babihimuraho nyuma yo kwica umukuru wabo Makanika. Babagiye barabica, bababwira icyo babereka icyo gukora, babereka ko nubwo bishe umuyobozi wabo ariko Ababaye, ntabwo nari nzi ko byagenda gutyo. Nababaye sana, nababaye cyane. Amakanika ntabwo nabitekerezaga pe, ntabwo bishoboka. I'm sorry kabisa. Kandi ndangije ngewe gusa nta kintu navuga, birahagije. Gusa ikintu navuga gusa ni uko byaba byanagenze uko byagenze, twifuzaga ko Bin Empire. Avoid and you pray. Ndagusuhuje kandi none nguhaye ikaze ukunda ibiganiro byacu umunsi ku munsi, ugakunda ibyo dukora. Iyi ni Bin Empire, ngewe nyita Mr Bin. Iyo utarengejeho promoter ntabwo riba ryuzuye. Ndi umwana w'umushi, ubikunda kandi ubyemera.